Abasuhuje aho muherereye hose ku isi, Ngendi Shadia uri kuri televiziyo yasakaza ubumenyi. Imbere ya kamera murabona umutumirwa wacu dusanzwe tubazanira. Ubushize yatugejejeho ikiganiro cy'umwembe, aje kuduha pariti ya kabiri, gice cya kabiri, ni mu mutega amatwi. Abatamuzi rero yitwa Sheikh Imran Abdul Hussein. Karibu rero Sheikh. Murakoze munyamakuru, nanjye nkaba nsuhuje abakurikira ikiganiro, abakurikira televiziyo yasakaza ubumenyi, aho muri hose bumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Aba ntangiye mvuge nti a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inur rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبا القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هشيمي كان يسنجزوا ويتيكا نيغساني أما هروني ميجيشا بساكاري كونونا ناغاتيفو محمد ndetse nabiwe bejejwe bagatagatifuzwa. Nyuma y'ibyo, nk'uko umunyamakuru abivuze, twabonye ubushize igiti cy'umwembe. Umwembe narababwiye ngo ni igiti abantu basanzwe bazi, ariko bakakimenya ku buryo bumwe gusa. Bumwe gusa bazi ko umwembe wera bagasaruraho ryatunda riryoha, rihumura neza, rifite vitamine, hari ababizi ko rifite vitamine, hari abaririra ko riryoshye, hari abakoramo umutobe uraryoha, uhumura neza, n'ibindi nk'ibyo. Uyu munsi rero, ubushize nababwiye ko atari icyo kiri mu mwembe gusa, mbabwira ko Imana subhanahu wa ta'ala yaremye ibidukikije ari ibintu bidufitiye akamaro, nuko twebwe tutabizi. Ahanini ikidutera kutabimenya nuko nyine nta bumenyi tuba tubifiteho. Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam aravuga ngo al ilmu afdalu min al mal, ubumenyi burusha agaciro imari. Kubera iki? Al ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mal, kuko ubumenyi burakurinda nawe ukarinda imari. Ubumenyi rero ku mwembe abenshi ntibabufite, nicyo gituma umuntu adashobora kumenya nyine akamaro k'umwembe. Ubushize muri premiere parti nababwiye igiti cyose cy'umwembe uko giteye, uko umumaro wacyo. Twinjiye mu gice cya kabiri rero tudatinze, mbabwira nti umwembe ni kimwe mu biremwa Imana cyangwa ibimera Imana yaremye bitangaje cyane ariko tukaba tutabizi. Icya mbere uyu munsi ndi buvugeho, ndavuga ku mababi y'umwembe n'icyo atumarira. Hari igihugu cy'Ubuhinde, mwese murakizi, hari ubwoko bufite kumenya umwembe, hahandi bo amababi yimwe mu myembe bayarya nk'imboga. Ubwo ndavuga amababi akiri matoto, amababi yayo ndi yoroshye, ntabwo ari ariya yakomeye, bayarya nk'imboga. Niki rero bakurikiranyemo? Wakwibaza uti ni ukubura ibiryo? Oya, ni ugukurikiranamo akamaro k'ariya mababi. Ariya mababi rero y'imyembe afite akamaro gahambaye cyane, ndetse na kiriya gishishwa kiri ku giti cy'umwembe twarabivuze ubushize. Uyu munsi turibanda ku mababi, tugira duti amababi y'umwembe aravura indwara nyinshi. Indwara iza ku mwanya wa mbere ni uko agabanya isukari y'umuntu ufite diyabete, icyo kiza ku mwanya wa mbere. Muzi neza ko kugabanya iriya sukari yakubanye nyinshi bisaba ibintu byinshi, bisaba amafaranga. Uyu munsi nguhaye umuti utazaguhenda kandi bizakorohera kuwubona bitaruhanyije. Ukiri aho ngaho se Shehe, wababwira ukuntu ayo mababi bayakoresha? Urakoze cyane. Amababi uko akoreshwa
nuko icya mbere ari amababi yoroshye y'umwembe hanyuma kandi urabigenza ute urayafata uyatogose numara kuyatogosa unywa ari amazi icyo ni kimwe ikindi nuko ushobora kuyumisha ariko kuyumisha ugire ikitonderwa cyuko ugomba kuyumisha natakaze ririya bara rwatsi ririya bara ry'icyatsi nta ari amababi ntatakaze ririya bara bisobanuye iki bisobanuye ngo urumisha ari amababi niyumye niyume mu rwego rwo kugenda ngo abekake yego ubwo hari inzira wakumishamo kuyumisha hakoreshejwe umuyaga imbeho ntiyakoreshwe izuba icyo ni kimwe kindi nuko ushobora gukora amajyani ari amababi amaze kuma ukayasya ukajya uyakoroga ukanywa nkuko umuntu anywa icyayi ariko witonde ntuzashyiremo isukari isukari nayo tuzavuga ibyayo kuko ni bumwe mu burozi abatuye isi banywa bahora barya ariko batabizi bagapfa buhoro buhoro batazi ko babazi ngo bararya ibiryoshye ariko wabarya uburozi amababi rero y'igiti cy'umwembe ari muri bimwe mu bitangaza Allah Imana nyagasani yashyize mu giti cy'umwembe ubwo nitwari twavuga itunda ryitwa umwembe turetse ko rifite vitamine C vitamine C tuzi ibyayo ariko aho ntiturahagera turi kuri cya giti kiriya giti uko kibumbye niho turi amashami amababi niho turi hanyuma rero wari ugize uti igikoreshwa n'iki namababi akoreshwa te ndabikubwiye noneho ndacyari ngo arakurinda iki kindi rero hari indwara yadutse ubu yitwa pressure kugira umuvuduko w'amaraso tukiraho ku mababi utubwiye uburyo yakoreshwa ariko ntutubwiye ni ukuyarya ku biryo se ni ukuyashyira mu mazi se ni mu buhe buryo twayakoreshamo uburyo nakubwiye ni nk'uko mu bahindi hari amoko akoresha amababi y'umwembe nk'imboga nka kuriya turya dodo nawe wabikora utyo ariko nongere ngo ni amababi matoto y'umwembe ntabwo ari yayandi akomeye wayarya nk'imboga icya mbere ntabishye ikindi wowe urareba ibyo ukurikiranyemo uje kureba imboga zitwa dodo ni imboga ntiziryoha mu kanwa ariko ibiri muri dodo ni ntagereranywa niyo myembe twashyiramo turungo ko dushyiramo pavuro tungurusumu oya uraba wisha umuti hakindi ugomba kurunga murari amababi y'umwembe urayarekera umwimerere wayo ni nayo mpamvu nakubwiye ngo no kuyumisha ushaka gukoramo amajyani uramenye utaza yumisha kuzuba mu rwego rwo kugira ngo akaba yatakaza ya verte rwa rwatsi ni nayo mpamvu uzayumisha ukoresheje inzira wenda y'umuyaga cyangwa se gushyira ahantu ahandi yakuma ariko atumishije adatakaje rwa rwatsi yego hanyuma rero nari ngeze aho nkubwira yuko yafasha abantu barwaye ikitwa umutima umuvuduko w'amaraso ari amababi y'umwembe kuyanywa watetse ari amazi ya amanura ku umuntu ufite pressure ikajya muri balance ikajya mu rwego rwiza icyo ni ikindi ikindi muzi neza ikintu kitwa impyiko bavandimwe mukurikira ino iyi televiziyo impyiko ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu abantu bagomba kurinda babanje no kumenya nababwiye ni ala ilmu afdalu min almal ubumenyi abatuye isi bararimbutse kubera ubumenyi bukeya arya nabi akagira ngo yariye neza akabaho nabi akagira ngo nibwo abaho ariho neza akarya bibi akagira ngo ari kurya byiza ibintu nk'ibyo no kuvuga rero ngo ikitwa impyiko ni uruganda rukomeye mu mubiri w'umuntu rumufasha ibintu byinshi cyane uyu munsi ntago turi
mu bukwigisha impyiko kuko bwakwira bugacya ni uruganda runini cyane nyagasani yahaye umuntu mu mubiri ariko turarurinda gute hajyamo namabuye ayo mabuye urayavanisha miki uruhago rw'inkari ujya wumva ngo abantu barwaye uruhago rw'inkari ujya wumva ngo abantu bagiye guhabwa impyiko mu Buhinde ujya wumva ngo umuntu arwaye impyiko imwe ngo yarapfuye ubwo ubuzima buba bugenda burangira ukabubaye umuzigo kuri famiye umuzigo ku gihugu ariko dushobora kwirinda kugeza ubwo tubaho neza mu buzima bwiza igihugu ntigitakaza amafaranga ko import imiti abaganga bakaruhuka ntibabe na benshi ibyo byose byaterwa n'ubumenyi dufite mu mikorere y'iby'Imana yaduhaye n'imikorere y'umubiri wacu mu byukuri ibintu byose umubiri wacu keneye nyagasani subhanahu wa ta'ala yarabidukikije umwembe nababwiye nti ni igitangaza uwiteka yahaye abatuye isi kubera ko hano tuzavuga ibitangaza by'ibimera ibitangaza by'ibintu Imana yaduhaye ariko tudafitiye ubumenyi uyu munsi igitangaza mbabwira ni icy'umwembe nari narabibabwiye ubushize ariko ndabishimangira ngira ni umwembe ni igitangaza uwiteka yahaye abatuye isi ku buryo izimanuka ubona abantu imodoka irabagonze abantu bituye hasi bahanutse bubaka bagahita bagira ibisebe abana baraguye ahantu hose ni ukuvuga ngo iriya first aid ubutabazi bw'ibanze twabakorera ni bibabi amababi y'umwembe wakagira imana niyo mpamvu nkubwire ni mutera imyembe ku mihanda mutera imyembe aho dutuye dutera imyembe turetse ko ari igiti cyiza kiduha igicucu kiduha iyo fruit iryoshye cyane ariko menya nako kamaro kwejo umwana wawe yakwitura hasi ugahita umuvura ku buryo bukwihutiye bidakeneye ngo urafata amafaranga ujyanye kwa muganga ayo mafaranga ari gukora ibindi abaganga bari kuvura abandi bakujeho wowe ubwawe wahita ubyikorera gufata amazi ugatogosa amababi y'imyembe ugahita woza umwana wawe mu gihe gito igisebe kikuma ku buryo bukoroye cyane ibyo ni ibintu nkubwira atari ibintu ngo dufitira ni ibintu byemejwe n'abahanga bo kumenya ibimera abahanga bo kumenya umuntu n'ibimukikije ni bimwe ntabwo ari ibintu bitandukanye ni na kimana biduhereye gusa ntitwigeze tumenya agaciro kabyo niyo mpamvu mbabwira ni uyu munsi abantu basimbuje bararimbura ibidukikije bagate bakubaka amazu ejo tuzicuza ariko ndakeka umuntu nyuma yo kubona iyi video cyangwa aya makuru mbahaye ndakeka uzabumwe mu bagiye kurinda ibigukikije cyane cyane igiti cyitwa umwembe mango uyitondere ni igiti cy'agatangaza ubwo rero ukagira imana we umwembe ni igitangaza ni ikintu kigufitiye akamaro none ngiye kuguha n'indi nzira rero ushobora kwivuza mu mwembe urwaye ufite ikibazo cy'umutima umutima utimbaguza cyane pu ukubita cyane biriya bintu wabihagarika gute iyo bije bigutera ikintu cyitwa ubwoba bigutera icyitwa intimba bigutera ikintu cyitwa kudatuza umutuzo urawubona ute fata imyembe mibisi shivanga n'isukari bishyira ahantu ubitogose numara kubitogosa ayo mazi ujye uyanywa iyo gahunda iyo programu iyo ibyo bibazo waruhuye nabyo birarangira umuntu ufite ikibazo cyo kudatuza muri we umuntu ufite ikibazo cyo kubura ibitotsi
amababi y'imyembe ni wo muti nkurangiye. Urabona ibitotsi byiza, urabutashyize aside zindi mu mubiri, uraryama neza, uraruhuka mu mubiri wawe ku buryo bwiza. Ariyo mpamvu navuga nti abazi gucuruza nimucuruze amazi y'amababi y'imyembe, ababasha kuyakonserva muyadukorere ko muyadukonservire mu matupa tunywe amazi y'imyembe, ariko a condition ke mutadushyiriramo isukari kandi mutadushyiramo amaside abyonona. Mukizemo cyagi gamarabia ituma bitagaga, ituma bitanyerera, ituma bitanuka. It's okay, ni byiza kuko gamarabia ni ikindi gihingwa Imana yaduhaye kiboneka muri Sudani, kirinda ibihingwa, kirinda ibintu biri konserve. Kuri iyo mpamvu wakibona ugashyiramo nta kibazo bitwaye, ariko ni mubidukorere. Ubu ndimo ndabaha ubumenyi, abazi gukorera amafaranga ni muyakorere mu mababi y'imyembe, abashaka kwivura ni mwivuze igiti cy'umwembe. Niyo mpamvu nakubwira nti uko uzarushaho kureba ino televiziyo ni kuzabona byinshi, ni kuzunguka byinshi. Igiti cy'umwembe rero turetse ayo mababi nkubwiye, ugende ugere no kuri furu yayo. Nakandi gatangaza nababwiye yuko igira vitamine C. Umuntu ufite vitamine C nawe urabizi yakoze aksida amaraso akava akamavuba. Urabizi neza umuntu ry'umwembe kubera buriya mu mwembe harimo utugozi dutoya, turatugozi turagenda tukajya koza mu mara. Umuntu ry'umwembe yituma neza, ntabwo agira ibibazo byo kwituma amahurunguru cyangwa kwituma impatwe. No, kubera ko umwembe uroza mu mara. Ibibazo duhura nabyo ni ukurya ibintu bigenda bigafata ntibiveyo, tukabura ikintu kibikurayo. Umwembe uragutabara kuri icyo kintu, uragutabara ku byerekeye amara. Umwembe nakubwiye ngo urakuvana utubuye tugenda tukajya mu mpyiko. Utekereza ko turatubuye twagiye mu mpyiko ari nde batuvanamo? Ninde muganga utuvanamo? Aratukuramo ariko wabuze, washize. Irire rero inywere amazi y'umwembe agufashe kuvana ari ya mabuye mu mpyiko, agufashe kuvana koza uruhago, witume neza byo ibyoroshye, impyiko yawe ikore neza nta ngorane. Igiti cy'umwembe kiragufasha kandi ni igiti cyaboneka ku buryo bworoshye. Niyo mpamvu rero bavandimwe nibaza yuko igiti cy'umwembe ucyumvishe, ariko sinasoza nakubwiye indwara yitwa grippe. Indwara yitwa grippe ndakeka mu Kinyarwanda dutira uko abandi bayita grippe. Amababi y'umwembe ari ku mwanya wa mbere ku kuvura grippe. Grippe ni indwara ifata mu buhumekero, iri kumwe na asima, iri kumwe no kurwara ibisebe mu mihogo. Ibyo byose ndakubwiye ngo togosa amababi y'imyembe, unywa amababi y'imyembe, nta ngaruka icya mbere azakugiraho mu nda. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni uko azaba kuvura, arakuvura grippe. Muzi neza ko na COVID-19 ari grippe, ni ubwoko bwa grippe. Ibyo biri mu bintu byadufasha. Amababi y'imyembe yadufasha kuri asima. Asima ni indwara kugeza ubu idafite umuti, ariko umuti wayo wafasha abanyasima ndawubahaye, kandi mubonye mutavunitse. Niyo mpamvu rero Maulana Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salamullahi ta'ala alayhi avuga ngo al-ilmu
ubumenyi afdal min almal ubumenyi burusha gaciro imitungo kubera iki ubumenyi burakurinda wa anta tahrusul mal na ukarinda imari ubumenyi rero ndabubahaye ku giti cy'umwembe bavandimwe nimukoresha igiti cy'umwembe nimutera umwembe aho mutuye nimutera imyembe ku mihanda nimugire plantation nini z'imyembe tugira imyembe yo kurya twe gutumiza imyembe Buganda twe gutumiza imyembe yo kurya muri Kenya bakatuzanira imyembe itari fresh twe gutumiza imyembe muri Tanzania Imana yahaye Tanzania ubutaka natwe yarabuduhaye ni duhinga imyembe hano wenda tujye gufata imbuto ariko duhinga imbuto hano iwacu umwembe tuwugire mu ngo zacu tugire ibiti by'imyembe niyo mpamvu rero nababwira nti umwembe ni igiti cyiza kora mifu uyibike togosa amazi uyibike ubu yafite igiti cy'umwembe kikuri hafi wakwivura ku buryo bworoshye ku buryo ukoroye turagushimiye cyane shehe abatari bakuzi bakubonye urumwigisha mwiza ku bintu bijyanye n'ubuzima turareka tumushimire cyane arakoze kandi tumusaba no kuzagaruka ubutaha agakomeza kuduha ubumenyi ku bintu bijyanye n'ubuzima nawe rero wakomeje gukurikirana sakaza ubumenyi kuri iki kiganiro cyacu nagushikariza gukanda subscribe kugira ngo ukomeze ubone n'ibindi biganiro byatangutse ndetse n'ibindi bizakomeza kuza kugira amahoro y'Imana.